Eric Rugwiza Ngoga ndagira ngo ngushimire kuba wemeye uko tuza gusura ibikorwa byawe. Ibi bikorwa bijyanye n'ubucuruzi buciye kuri murandasi, tekinoloji yoroheje ibintu. Umuntu asigaye aba ari mu Bubiligi, mu Bufaransa, mu Bwongereza, mu Budage, mu Buholandi, mu Busuwisi, w'umunyarwanda akaba yakoherereza umuvandimwe we ibintu hano mu buryo ibyo ari byo byose, amafaranga, ibiryo n'amata akaba yamugurira. Nagira ngo rero ubidusobanure kuko ibyo ni ibintu bifite akamaro cyane. Abanyarwanda bari muri diaspora benshi batwumva bazamenye ko iyo serivisi ihari kandi wayitangiye. Umwanya ni wawe rero Rugwiza Ngoga, udusobanure muri make. Murakoze cyane Aimable, kayirima kuba mu mirimo myinshi mufite, akazi kenshi mufite, kubona umwanya wo kutugera aha ngaha kuri ku cyicaro cya Migro mu mujyi wa Kigali. Nk'uko wari umaze kubivuga haruguru, Migro ni Migro Shop Online and Delivery Services, bishatse kuvuga ngo Migro ni gucuruza kuri murandasi. Gucuruza kuri murandasi aho umuntu ashobora guhaha yicariye aho ari, atavuye aho ari, adatakaje umwanya, adatakaje igihe, ndetse adatakaje n'amafaranga, reka ku buryo ashobora kubona ibintu byose ahantu biri akaba yabigura kandi bikamugeraho nk'uko yabiguze. Rero Migro ni muri urwo rwego yaje, cyane cyane reka mvuge mpere kuri icyo kintu. Buriya ntabwo ikintu nk'iki cyo gucuruza kuri murandasi wagikora udafite igihugu cyiza, icyo ni icya mbere, gifite umutekano, icyo ni icya kabiri, gifite ibyo bikorwa remezo bya interineti, ntabwo ubwo bucuruzi ntabwo wabukora. Ariko kubera ko ibyo bintu byose dushimira umukuru wacu w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndetse n'abandi bantu bose bafatanya nawe kuba bashyize ibyo bikorwa remezo kugira tubashe gucuruza. Nkomeje rero kuri Migro, by'umwihariko ni uko twatekereje icyo kintu. Rero Migro ukuntu yubatse ni ubucuruzi bwo kuri murandasi, nk'uko abantu reka mbivuge babona za Amazon, ukuntu ushobora kujya kuri Amazon ugahaha, niko na Migro system yayo yubatse, cyangwa ukajya kuri Alibaba. Natwe kubera ko n'umukuru wacu w'igihugu ahora bidukangurira ni ugutekereza ibintu binini, ntidutekereze ibintu byoroheje, tugatekereza ibintu binini, tugumva ko tugomba kugera ku bintu binini. Ni kuri urwo rwego rero twatekereje Migro kugira ngo abantu bajye bahaha ku ikoranabuhanga. Ubwo rero Migro ukuntu biteye, ujya ifite uburyo ushobora kujyaho ufite telefone, izo bita smartphone, ushobora kuba ufite ikoreshwa n'icyitwa Android, cyangwa ukaba ukoresha iPhone, cyangwa se ukaba ufite murandasi wibereye iwawe mu biro, cyangwa iwawe mu rugo ufite computer iwawe mu rugo. Icyo gihe ujya kuri Play Store ukandikamo Migro Shop Online, ako kanya niyo uhita ubona. Kugira ngo uyibone neza uzabona ifite ikirango cya kagoma, ego kiriya kirango, kagoma ngira ngo sinzi niba abantu bazi n'ubuzima bwa kagoma. Kagoma ibaho mu buzima butangaje. Kagoma buriya ni inyoni ikomeye cyane, inyoni ibera mu kirere, inyoni ihora yibereye mu kirere kandi idashobora guhanuka, kandi ikihuta cyane. Buriya ishobora ngo guturuka mu birometero nk'ijana mu kirere ije gushaka ikintu ku butaka, ikaza ikakireba iri mu birometero ijana, ikamanuka igifata niba ari ihene yongere yagiye. Ubwo rero twashatse kwerekana ko natwe dufite speed, twerekana ko dutanga na serivisi nziza. Iyo ego nigishaka kuvuga abantu benshi ego barayizi, bagira ngo banasobanukiye n'ibyayo. Hanyuma ni muri urwo rwego rero ushobora kujya kuri Play Store nk'uko nari mbivuze, umuntu yayegera akayireba, mukayireba. Ushobora kujya kuri Play Store hano, hano igaragara neza ndakeka. Okay, hano ukawajya ahangaha, ushobora kujya muri telefone yawe ukajya muri Play Store ku muntu ukoresha Android, ku muntu ukoresha iPhone, cyangwa computer akaba yajya muri Apple Store, cyangwa se akajya ku rubuga ukandika www.migro.co.rw cyangwa www.migro.co.rw. Icyo ni kimwe ku bantu bakoresha iryo koranabuhanga, cyangwa se ushobora kujyayo niyo ugiye kuri iyo website yacu, usangaho ziriya za barcode nk'uko uzibona, ku buryo ibyo bintu aho yabikugore. Iyo ugeze ku rubuga rwacu ushobora guhita usikana
ako kanyu gahita winjiramo utiri ujya no muri ibyo bintu byose iyo maze ro kubyinjiramo uhita ubona ha hantu ya website cyangwa ya system ikintu yubatse ugenda ureba ibintu byubatse harimo ibyo kurya harimo super marché cyangwa ihahiro harimo za boucherie harimo kenkayori harimo ibintu bya electronic system harimo ibintu bya security system cameras n'ibindi harimo ama restaurant ushaka kureba restaurant ukunda n'ikirimo hotel ukunda ushaka guhahama ama frigo ushaka guhahama ama televizion ushaka guhahama ama pasi ushaka guhahama ibintu byose ushaka hanyuma ukagenda ugura nka kwa kuno umuntu abari mwihahiro cyangwa muri supermarché nko nabivuze abari wakantu kandi cyangwa my cart uko haha ugenda usa nkaho kajya muri ka kantu kajyamo ni kati ya kagenda kajyamo noneho ukaza kwemeza kwari byo ubonye harimo na system nziza harimo na system nziza y'ubonye wahashye ibintu bitari byo ushaka kubikuraho cyangwa se wabona ari byinshi ukaba wabigabanya mbere yuko ukonfirima ibyo bintu byawe namaze kwikonfirima rero bakwereka uburyo wishyuramo nabwo bujyanye n'ikoranabuhanga uri lokali bashaka kwereka momo pay bashaka kwereka banki ushaka gukora transferi ushaka kwishyura na POS machine ushaka no kwishyura na POS card visa cyangwa mastercard n'ibindi ku bantu bari hanze y'igihugu ushobora kwishyura ukoresha world limit ushaka kwishyura na western union ushaka gukora transfer kuri bank n'ubundi buryo bwose uhita ubona hahandi iyo maze kwishyura rero n'abantu bacu bari hari muri customer care ibintu byose batumije baba barimo kubireba icyo bakora nuko bikwereka n'isaha uturanye isaha ushaka no guturanye n'ukwezi habarimo kwezi kose ushaka kuba umunsi turi ku itariki ya 28 ukavuta ibintu byanjye ndashaka ko muzabikira mu itariki ya 5 z'ukwa 10 icyo gihe ubishyiramo n'amasaha ushaka kugira bizamugerereho abantu bari kuri customer care bose bahita babibona bakabona igihe n'amasaha bagatangira kubitunganya ubwo urumva rero kandi ikiza kuri Miguro aho uri hose ku isi igihugu cyose cyo kwisa urimo iyo winjiyeho wibonamo waba uri muri Arabia Saudite ukandika kama Arabia Saudite ko ari huri hiti kwereka Arabia Saudite ugakora uta kuri Miguro waba uri muri Canada uri muri Europe waba uri ahantu hose ku isi ino Arabia Emirates za Dubai uri muri East Africa uri muri West Africa uri ahantu hariho hose igihugu cyose ushyizemo bitewe n'igihugu cyawe urimo hiti kwereka idrapo ry'icyo gihugu ugatuza muri nimero za telefone ukabagiye kodaringa urumva rero ni twagerageje kubaka system ikomeye kugira ngo nkuko nabikubwiye haruguru dutekereze ibintu binini twa gutekereza ibintu biro kare gusa dutekereza ibintu binini mana no mwatwereka uburyo mu mugeza mutegura ibyo umuntu yatumye bikajya muri transport mutubwiye mbese muri make ukuntu bigende iyo umuntu ari hanze ariko noneho hano mu gihugu bigenda gute bigeze ubwo umuntu mbese yamaze gukora hodaye ari naho ariko wenda tuzaza kubigarukaho uraza kumpanya tubigarukweho twibande cyane kuri nabivuze muri rusange nabivuze mu buryo bwa rusange ariko turaza kugaruka cyangwa uraza kumbonera umwanya tubisobanuye cyane ku umumaro wa Miguro cyane kuri bene wacu bari muri diaspora abiye nicyo muraza kumbonera umwanya ariko reka nsobanure muri rusange ahangaha rero tugeze ahangaha ni muri warehouse ya Miguro no kuvuga icyo umuntu cyose atumije mbere yo kukimugeraho mbere yuko natwe tugikoreye tugikuye ku isoko kigomba kubanza kikagera hano mbere na mbere yo kukigera ku mukiriya kuko tugomba kubanza tukakireba tukareba tukabanza tuti ikintu koko umuntu aduhaye ikintu tugiye guha umukiriya ni cya kindi koko nkuko mubibona rero ahangaha ni amabox aya mabox mubona ya Miguro ari ahangaha murabona ko ari n'iki box kinini nkuko mwabibonye murabona ko ari intoya hano ibi byose nibyo aba baruhutse n'abantu baba baruhutse kuko bagomba kubaho n'abantu baruhuka akenshi rero impamvu mbona babisiga dushobora kugira clientele nini dushobora kugira clientele nini tugashaka abandi bantu dushobora gushyiraho zino box tukazitabaza kugira ngo zikore akazi hanyuma nkuko mubibona hano hari ama etagere murabona ko harimo ibintu hano ibi byose hano hari ama seriale hano hari ibintu byose atapi hari amapine y'imodoka hano hantu hari ibi ni ibintu by'abanyaburayi ibi ni ibintu biba byaravuye muri Canada ni amasimonize y'imodoka tuba twaguriye abantu harimo n'ibindi hariya
nkuko mubibona hari amajerekani noneho hano ko mubireba izi ntuza mureba etagere izi etagere mureba nizo iyo tuguze ibintu byekeye nibyo kurya byo mu isoko turaza tukabishyiramo hano tukabishyira muri etagere tukabishyiramo bakabipangamo neza bakabireba bakabihanagura bakabyoza bakabitunganya noneho bakabipakinga kugira ngo rumve undi mwiharuko tugira murabona hano hari umunzani uyu ni umunzani ujuje ubuziranenge wemewe RSB murayibona ujuje ubuziranenge mbere yuko duha umuntu ikintu niyo twaba twakiguse yaba ibirayi yaba imboga yaba amashaza kwa kundi babiraguye yaba amatunda yaba ibindi bintu byose tuguze yaba umuceri yaba nibindi turabanza tukabipima natwe ubwacu kugira ngo tumenye koko niba ikintu tugiye guha umukiriya cyuruzuye ese koko ibiro 2 yadutumye ibiri 100 ibiro 50 biruzuye by'ibishyimbo inyama ibiro 10 yadutumye biruzuye turabanza natwe ubwacu tukabyipimira twamara kubona byose bimeze neza tukabona kubifunga tukabiha umukiriya ahangaha rero ni muri house niho nk'ibi bintu byose mubona biya bira ahangaha biya bitegereje delivery biya bikeneye ko byoherezwa ku mukiriya nk'ibyo kurya impamvu mutabibona hanga muri izi byabigenewe ntago tubihatinze tubihageza kugira ngo turebe tubitunganye neza tubifunge bite bigenda ariko muraza kubona kubera ko iyo twabifunze kuntu biya bimeze murabona ko no mu byo tudelivering harimo matora bazo harimo za matora murashaka kugura za matora kagira harimo imodoka z'abana harimo mese buri kintu cyose gifite koherezwa kiroherezwa cyane ko nubwo wabonye moto nubwo wabonye moto tugira n'amamodoka okay tujyana n'amamodoka ngira ngo nabonye amakamyoneti nkabira kamyoneti hari na minibisi ifunze hose tugira minibisi ifunze ahantu hose ku buryo ni nziza ko iyo umuntu aguze ibintu byinshi iyo umuntu aguze ibintu byagaciro nk'ibyo bya televiziyo n'ibiki byose tugomba kubitwara mu modoka kandi imodoka ifunze hose kugira ngo buri bye byose abadukurikiye bazayibona cyangwa barayibona hanyuma urabona n'ama fire extinguisher cyangwa bizimya moto ubu bigiye kujya ku mukiriya ibingibi hanyuma hakabaho ibintu bigenda bisimbura na bisimbura na muri stock hari ibiko hari amasahani hari hakaba ari ibiko bitewe n'ibyo abantu botaretse bikana uko basa nevuze ibyo ngibyo byo bikoreshwa cyane mu gikoni kugira ngo abantu cyane n'amasafuriya n'iki byose uyu munsi wenda ubureje ugarutse wasanga wenda hari nk'umuntu tugiye gushyira nk'amasafuriya tugiye gushyira ibikombe tugiye gushyira amabase ikintu cyose tugiye kumushyira ni imodoka murazohereza uraza kubibona bara no muri system ni imodoka turazikodesha dukodesha imodoka turazigurisha mbese ikintu cyose cy'ubucuruzi gishoboka cyose kuri Miguru ukibonaho ku buryo nta kibazo ushobora kugira ushobora kuvigura amasabuni imyunyu amasabuni sende biki ku buryo ushobora kuva nibura ukavuti kuri Miguru nabonye mwarangaburiye mwagaburiye abavandimwe ariko noneho nkenera n'akamodoka ngendamo uhita ukabona muko gatora ngenda kuko kagendamo noneho icyo gihe hari ahantu hano aha niho naho semvuga ko ibintu byacu tubishyira mu mifuka ikintu cyose tuguze tugishyira mu mifuka ya Miguru urabona nk'iyi ni umufuka ujyamo 210 uyu nguyu ushaka gushyiramo umuceri ushaka gushyiramo ibishyimbo ushaka gushyiramo ibintu byose tushyiraho rero tugashyira na adresse zacu kugira ngo n'ubutaha niba wagize n'ikibazo uzamenye aho gurira ube wanaduhamagara ahangaha rero habamo ama envelope buriya ikintu cyose umuntu aguze gishobora kubara ko dufiteho na liquor store dufiteho wine dufiteho liqueur dufitemo bien ikintu cyose tukuzaniye kijyanye n'icyo kintu tugishyira kuri izi zambaraje biterwa n'ubunini hari nini hari n'intoya ahangaha rero akaba ari stock ya ambaraje ni stock ya ambaraje ahangaha nerekana giriya nini ariko habaho n'intoya murabona ko ishaka kugendamo akantu ka wine bimeze neza cyane cyangwa ka fanta imwe nini cyangwa ka mutsingi cyangwa hari n'abantu nk'ubu tuba dufite abakiriya b'ibiryo ntabwo umukiriya wacu wodarenze ibintu byo kurya wodarenze inkoko yokeje wodarenze agafi wodarenze ikindi kintu cyose ntabwo tujya tubijyana tutabitwaye muri yambarashi kugira ngo nanabibona abone ko byaje ari Miguru yabizanye ku buryo tubikora ari ibintu biri smart yes. Ahangaha rero tugeze
nkuko mubibona anga ni kuri customer care ya Migro murabibona yaba ari uniforme n'abantu bari smart cyane urabibona ni nabakozi babahanga cyane rero uko ubibona kose nkuko ubona bari busy buri wese abafite ikintu ashinzwe hari ushinzwe kureba ibiciro kuntu ku isoko bimeze kugira ngo kuko ibiciro birahindagurika uyu munsi ikintu kishobora kuba cyazamutse uyu munsi cyabuze uyu munsi abareba kugira ngo amenye ngo ni iki giciro bimeze neza bimeze gute kugira tudahenda abakiriya cyangwa natwe tudahendwa hari niba byabuze ku isoko akabashyira muri systeme agashyiramo sold out bivuga ngo icyo kintu kiri ku isoko n'umuntu agiye muri systeme ababibona nibyo rero umukobwa wacu abakurikirana buri munota ku munota kumenya ngo ibintu bimeze gute ku isoko ibiciro bimeze gute bigenda gute ababikurikirana produit nshya igeze ku isoko ni iyihe nicyo abakurikirana akabara n'undi muntu ubushinzwe comptabilité areba ni gute amafaranga se koko kuri system agezeho aya mafaranga barayishyuye bishyuye kuri banke bishyuye kuri World Limited twavuze bakoresheje visa ibyo bintu byose akaba bireba nawe hakaba abashinzwe na call no kwakira abakiriya abashinzwe kwakira abakiriya bakagira bareba code zinjiramo ngira ngo urabibona nk'aha ngaha ubu ni nka order ibibaye hano ni nka order bababonye akaba areba order yinjiyemo akayireba akareba amasaha igihe byose bigona nibyo basabye icyo gihe automatikoma rero naho ngaho urumva yuko aba banavugana n'abakiriya buri munota abo bandikirana aba baba barimo kwandikira nabo babahamagara noneho ikindi hano habari na printer ariyo yayindi iprintinga icyo kintu sinzi niba yafunguye website kugira ngo murebe yafunguye yose website sijya home no kuvuga ngo website ahangaha nkuko mubireba hano yarari muri Ricastore fungura naho ngaho nawe nuza website okay voilà urabona ko hano yugeze hande na uze mvuga ugiye kuri Play Store ugiye kuri App Store ugiye kuri machine urabona ko ahangaha urabona ko uyu munsi dufite ka promotion ya pizza par exemple hano rero hano murabona ko ni mu ndabyo murabona ko hano handitse ngo food busheri imbuto n'imboga none hano iyo ugiye kuri supermarché ukajya mu binyobwa hano ukajya muri ka wine hano ukamanuka ukawajya kugura gaz ibitekesha ibintu byose hari na pharmacy hari security system hari bya kekayori harimo amatelefone n'ibindi byose naka urabona ko hano byano zemwa ngo ni car for rent na sales zimodoka mbese ikintu cyose umuntu ashobora gukenera twagerageje kuri Migro kugishyiraho kugira ngo kibone aba bantu bacu bari ahangaha baba babikora kandi babikora neza ndabona ari n'urubyiruko ntawe urengeje imyaka 25 cyane rwose sibyo ntawe hano ntawe byiza cyane kugira urubyiruko rero gutya rugakora mu bintu nk'ibi bya tekinoloji bakazamuka kandi babikora neza rwose babikora neza ku buryo tugerageza urabona ko umuntu mu mahanga nanabibaraza bati abantu bamwakira zanababona ubona n'abantu bajya bamwakira menya abantu bavugana nabo bamenya abantu bandikira na menya abantu barimo kumukorera ibyo bintu iyo tuvuye hano rero ubwo twavuze hari abantu babyakiriye bya bintu twavuze tu parking hariya biraza bikaza hano nkuko mubibona yarazanye biriya bintu muzi neza ko nkuko nabivuze bisabwa ko babanza bakayashyira muri ya mambarashi bakabanza bakareba nkanga n'urugero urabona ko nkahangaha ni kapanashi kandi kapanashi umuntu yaguze kanakonje urabona ko karakonje kameze neza icyo gihe rero aho ababiguze abikuramo akabikura muri za mbaraje yabizanyemo hanyuma bikajya muri Migro bikajya zana mbaraje ziri hehe okay anga urabona ko harimo na gadore na gashya no kuzagenda tuzaguha akantu dushyirire tuzagupfunyikira gashya kiwacu agashyira amangaha akabishyira muri ambaraje za Migro neza
hanyuma hano zanabaraje amibro hano mano ko hano nkuko mubibona niba numvise neza ambaraje za migro ziba zifite ubudahangarwa imbere ngiyango mwabibonye mwabibonye ko ni double hano nyuma bari ntuza ariko imbere none tugashyira mu mwero muze ko zikorewe mu Rwanda ni made in Rwanda nahangaha murabona ko ahangaha harimo ibyo kurya murabona ko harimo ibyo kurya ubwo rero umuntu dushyire ibyo kurya nabyo tuba twabizanye tukamenya ko ibintu bigishyushye bimeze neza hanyuma tukabishyira muri ambaraje za migro tukashyira muri ambaraje za migro akaba ariho bigenda kugira ngo bigende bifite ubudahangarwa binafite wa mwimerere kuko imbere muri za ambaraje haba ari mu mwimerere kugira ngo bya bintu bigereyo bigishyushye kandi zaba zikomeye nta kibazo zishobora kugira rero hari ikintu nahoze mvuga ko ni ukuvuga utanga akazi ku bakozi bawe gatanda akazi mu yandi masosiyete akora ibi bintu yego rwose ku bahinzi b'abanyarwanda ku bacuruza mu masoko ku bamahoteli nk'uko twabivugaga ku maresitora none hari ikintu twahoze tuvuga ngo hari na farumasi mbibwira abantu umuntu umuntu ashobora kudogiteri ashobora kwandikira ordonansi ariko kumva utameze neza ashobora kuyikwandikira uri ku Kimironko ni urugero ariko farumasi ikaba iri Kicukiro deja ntabwo umeze neza ariko ufite ordonansi ordonansi rero uyohereza kuri migro migro igafata ordonansi ikayiprintinga hanyuma ikayitwara kuri farumasi farumasi bakaguha ya miti hanyuma baguha ya miti tukayigeza kuyikeneye ntangaha ni imiti irimo hano ni imiti irimo ahangaha y'umuntu ubohereje ordonansi kuri migro hanyuma turangije tujya kumugura iyo miti kuri farumasi icyo gihe rero icyo kintu tukita ko atwishyura serivisi kuko urumva ntabwo yatumiza imiti kuri migro kuko twebwe nta farumasi tugira ahubwo tushobora kumugura iyo miti bitewe na ordonansi ya muganga abantu babyumve neza umuntu udafite ordonansi nta kintu tuzamumarira ngo atubwire ngo nkeneye korokine ngo nkeneye amoxiline ngo nkeneye umuti nta kintu tuzamumarira kuko nta nubwo binemewe ariko yatworeje ordonansi natwe ordonansi niyo tujyana kwa muganga ariko kuri migro bazajyaho bazabona ahantu handitse farumasi ariko ibintu bazabonamo ni ibintu bisanzwe amakorogati za protection runaka amasabune amapampekse y'abana ibintu nk'ibyo ngibyo umuntu wese ashobora kugenda akaba yagura ariko ku byerekeye bidasabye ordonansi ubwo rero iyo bigeze gutya icyo kiba gisigaye ni ugufata reka tunanyarutse nk'uyu muntu ibyo ari byose arashaka kurya hanyuma bamushyire ibyo kurya bahita babishyira muri iyo moto yabigenewe murabona hariyo ubibona wabonaga ko ari byinshi ariko kubera ko moto nayo tugiye dufite izitandukanye urabona nk'iriya moto iri hirya urabona iriya yagenewe gutwara amakafe aho ngaho bwaba bipanga kugira ngo iyo bipangamo abagira ngo binagende neza bigereyo mu mahoro ishobora gutwara hambaga ishobora gutwara ibindi ariko cyane cyane iri specialize gutwara amakofi ubwo rero nk'uko mwabibonye biriya bintu umuntu byagaragara nk'aho ari byinshi ariko nanone hari umusore ahangaha hari n'abantu baba baramenyeye ku buryo babipanga neza bikagera kwa nyirabyo ari bizima muri zino boxe harimo umwanya hasi hariya ni uko atawukoresheje niwe ugendamo nk'amagi ku buryo amagi ntahantu ahurira n'ikindi kintu buriya ayashyiramo umunsi amagi akagenda afite iyo sekirite ku buryo adashobora kumeneka noneho agahita afunga hejuru boxe akabona gushyiraho ibindi bintu ku buryo nta hantu bihurira ku buryo niba umuntu atumije amagi agenda ari ameze neza nk'uko mwabibonye hano mbona zino moto zifite utubogisi two ku ruhande tuno tubogisi two ku ruhande kuri izi moto muratubona tuno tubogisi buriya dushobora gutwaramo ibindi bintu ikindi ariko nanone tugafasha umurayida wacu mu gihe agize ikibazo buriya yashyizemo ibintu by'imvura ashyizemo ari amashashi y'imvura murabona ko mu gihe cy'imvura ashobora gushyiramo hariya
akaba yatwaramo ibintu by'imvura akaba yatwaramo bote igiye imvura igwe akaba bitamubuza ko gukomeza gukora urumva rero niyo mpamvu mamona zira boxes ziri ku ruhande ashobora gushyiramo ibyo bintu ashobora gutwaramo odatwaye nayo ashobora kuba nyinshi cyangwa ikintu atwaye kikaba byinshi hanyuma yarangiza akaba yabishyiramo no gufunga agafunga neza aho hantu yo box ubundi agatangira kuba tayari kugira ngo agende hagataho rero tukiri kuri iriya murabona ko twavuze moto cyane hano hari nuze mbikubwira kare ko dufite ni modoka igihe tujya gutwara ibintu biremereye cyangwa binini ibifunze hose iyi ni modoka ifunze hose urabona imodoka ifunze ahantu hose ibintu bigenda bifite security nta mvura nta zuba nta cyo nakimwe cyangwa ibintu akaba ari murashaka kwaka matora murashaka amafrigo murashaka kwaka ikindi kintu ntabwo bishoboka byose bishaka kwangirika ntabwo bara kuri moto ari ngari imoto igomba kuba ari ngari kandi gize nagira musabe ayifungure noneho bashyiremo nibyo bintu nacyo wabizana ubu ngubu ibintu tugiye gutwara ibintu bijyanye na fire extinguisher na fire bijyanye hagana ubu ibintu bigiye kuri SOS SOS Kacyiru bongo ibingibi niho byabigiye bara babishyiramo anga urabona ko ari hanini iriya ntebe ubonamo imbere y'ibintu bayi byinshi ari ukuntu tuyizinga igahita iryama iyi none iyo sigasiga ari kamyoneti cya kintu mubona nicyo buriya cya kicupa mubona bitwaje na biriya bikoresho birimo impamvu buriya bakitwaza urabona ko harimo ikintu cy'igicupa cya gaze na biriya bikoresho mubona no kugira ngo nibagerayo hagize ikibazo cy'icyagize ikibazo mu gihe cya transport bahita bakirepara batakigaruye hano aba n'abatekinisiye babishinzwe ba company twa We International ikora ibintu bya security system and technology ikacuruza n'ibintu byose bya fire n'ibijyanye nabyo n'ibintu by'amakamera n'ibintu by'access control ubu rero abari aba engineer iyo bamaze kubipangamo batwaramo n'ibikoresho kugira ngo nibagire akagiriye icyafungutse cyangwa cyagize ikibazo bo bahita bakirepara kitagarutse ahangaha ku kazi muri rwo kugira duhe abantu serivisi nziza ubwo rero nubwo dushyizemo bino ariko ugarutse ejo ushobora gusangamo ibindi ushobora gusanga dushyizemo matora ngo twabivuze dushyizemo n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose ikintu gikenerwa mu ngo cyose muragitwara turagitwara kigeza aho bababwiye aho umuntu yatubwiye kandi ikintu nshaka kuvuga si muri Kigali gusa ntabwo ari muri Kigali gusa tuderivaringa no mu ntara abantu bakora oda bakahahira famiye ziri Musanze ziri Rubavu cyane cyane abantu bakunda gukoresha Nyamata Rwamagana hari n'abaherutse mu Mutara ni igihugu cyose ari ikintu kiba nshaka kuvuga nuko muri Kigali livraison ni zero kuko gutwara umuntu ibintu n'ubuntu yaguze n'ubuntu yaguze kuri systeme n'ubuntu iyo rero bitangiye kurenga muri Kigali icyo gihe tubwira umukiriya tuba twashyizeho ibiciro tuvuga ngo yugiye Nyamata naya yugeze Rwamagana naya yugeze Kamonyi naya yugeze Musanze naya tuba dufite tarifu ku buryo ntabwo duhindagura ngo uvuge ngo turamuca menshi cyangwa oya tarifu abayibona abayibona ati ni no daringa kino kintu kikajya Musanze ndongeraho amafaranga ya livrezo cyangwa yo kubigezayo angana gutya icyo gihe ababireba Rugwiza Ngoga Eric tumaze gusura ibikorwa byawe mu buryo buri pratique mu buryo bufatika watweretse uko abantu batandukanye hirya no hino ku isi batumiza ibintu ariko bigaca muri societe yawe ya Migro Migro ikaba itanga serivisi zitandukanye ikaba ushobora gufasha umuntu uri muri Canada mu Bubiligi mu Faransa mu Bwongereza n'ahandi kuba yaha agahira umubyeyi uri hano mu Rwanda hirya no hino mu gihugu buri Kigali akaba yahahira uri Nyamirambo agahahira uri Kicukiro atideplashije yicariye mu biro cyangwa iwe mu rugo twereka uburyo ambaraje ikorwa ku buryo transport gutwara ibyo bintu bikorwa aho n'ababitwara za moto imodoka amakamyoneti ibi bikorwa rero nagira ngo igitekerezo cyaje gite ko ntabwo ari ibintu mu by'ukuri tubizi kuri za Amazon
no muzindi services zo mu mahanga ukuntu nabikora rero giye kintu cyashimishe nuko biri muri simplicité gose ibintu urabyoroshya nabo bikomeza ahubwo umuntu yinje nka hano yabo yabona ari nk'ibiro bisanzwe ariko iyo arimo areba urujya n'uruhuza rwa moto rw'amamodoka abantu baza gutwara ibintu telefone uko bara rubyiruko ukoresha ruba ruhamagarwa rukurikira kuri computer kuri site yanyu ibikorwa niho umuntu abona ibyo aribyo ni gute iyi simplicité ni gute uyikora rero tubwire amavu n'amavuku ya imigo muri make bagumanye no wanyu murakoze cyane Mapri kuri uyu mwanya mumpaye Migro nkuko navuze haruguru ni iduka ryo kuri internet iduka ryo kuri murandasi cyangwa se kuri telefone ayivuga murandasi abantu bakumva computer gusa ariko na telefone ngendanwa n'ubucuruzi bwo kuri telefone ngendanwa cyangwa kuri murandasi ya kuri computer Migro rero ntangiye igitekerezo nakigize hashize iminsi ubundi nkuko mwagiye mubireba hano hantu handi mu bindi bintu dukora nkuko mwabonye ba delivering ibindi bintu bijyanye na system de securite nibyo narimaze imigihe mu bintu bya system de securite byerekeranye n'amakamera byerekeranye na fire byerekeranye na access control byerekeranye n'ibyitwa x-ray machine n'amahook turubira bisaka byo bita metal detectors ndetse no kwigisha buriya namwitegereje neza ku mabana yacu hari ahantu ngaragara ndimo kwigisha mu ma company ya security rero ntekereza ko ibyo bintu byose dukora twakoraga n'icyo gihe n'ubu tugikora birimo technology byinshi bikorwa hakoreshejwe ikoranabuhanga cyane ko nabyo bintu nize nize ibintu bya electro mécanique hambere mu kintu bitaga eto nyuma niga computer science ku buryo rero yari domaine ndimo ariko uko iminsi yashiraga kwa kundi utembera kwa kundi ugenda mu mahanga kwa kundi ugenda usura inshuti abavandimwe bari mu mahanga no kugenda nawe ukamarayo igihe gito nageragezaga igihe gito ufite cyo kuba ahantu mu mahanga ngengira amahirwe ngira ngo ni impano yo kureba isi irimo iragana hehe nkatuza nkareba muri icyo gihe maze ngiye mu mahanga haba ari kujya kurangura muri Chine mu Bushinwa haba ari kujya za Dubai kujya kurangura muri Europe haba no gusura iyo miryango nk'uko yavuze haba Europe Amerika cyangwa Canada nkareba uko ahantu isi irimo kugana niho nabonye ko isi muri iyo mwaka wa 2020 iyo icyo gihe ndibuka muri 2014 hanyuma ndagaruka muri 2015 numva ibitekerezo biraje mbona ukuntu abantu turi mu rugo ndi kumwe n'umuryango nkabona ndavuze nkeneye kino kintu nkabona bagiye kuri application kuri telefone batumije ikintu nkeneye kumva umuntu akomanze ku muryango azanye ibintu dukeneye tutiriwe tuva mu rugo twaganiraga wende ibintu twakonsumaga birashize cyangwa tubonye ko hari ibindi bintu dukeneye nibwo natekereje ndavuga nti bino bintu ni ibintu bifite umumaro bino bintu bishobora kuba byakunda ari mu kihe gihugu icyo gihe ni muri Leta Zunze Ubumwe ahitwa Boston niho n'umubyeyi wanjye aba n'abavandimwe mbasha no kubabaza buriya hari ukuntu baza abantu cyane iyo harimo urubyiruko nk'uko babivuze bashiki wanjye nabo barumuna banjye baracyari bato kandi bumva basa nk'aho bakuriye muri biriya bihugu bumva vuba noneho ndabibona ndavana mu gihugu cyacu birashoboka ese bino bintu sinabikora mu mutwe wanjye binzamo icyo gihe ndetse ndanaza rwose ngeze ahangaha muri 2015 mfungura iyi kompanyi ubona ya Migro ariko nyifunguye sinahita ntangira kuko ngira impano yo kugira amahirwe yo kubanza gutekereza ku kintu urabona ko mvuze muri 2015 ubu turi muri 2021
hanyuma ndabitekereza ariko ntangira gutekereza ni gute byakorwa ni gute twakora ibintu bishobora kugira umumaro haba mu bantu bari hano haba ari hanze nabo bantu navugaga abavandimwe banje inshuti n'abanyarwanda muri rusange bari muri diaspora ndetse n'abarangaye mu gihugu cyacu atari kuvuga muri Europe gusa ahubwo ndavuga na Afrika na handi na Asia ndaza ndabitekereza ariko igitekerezo kiza kugenda kiragenda pe completement sinakomeza wa mushinga natekerezaga ngira ngo ntekereza ko ari uko naje nyine mpugira muri ibyo bintu bya sécurité cyane ko ari ibintu nagomba gukora icyo gihe na hari akazi kenshi cyane kajya n'ibyo bintu bya sécurité hari uburyo turimo gusekiriza amazu yubakwa turimo gusekiriza amahotel turimo gusekiriza ibigo runaka si cya kintu mbona ko nta mwanya wacyo kugitekereza mfite hanyuma bigeze mu mwaka wa 2020 COVID bayivuga non reka nsubire nyuma gato muri 2019 nandi muri Canada nandi muri Canada nongera cya kintu kongera kongarukamo cyo ngiye kongarukamo mbona na mfite umuvandimwe uba hariya ufite akazi kasanzwe akora hariya ariko byagiye nimugoroba agakora ikintu bita Uber Eats akayokora ma delivery nimugoroba akavuga ati no Eric turaza kubona na wenda saa mbiri kubera ko kuva saa kumi n'imwe kugera saa mbiri ngiye gukora akazi ka delivery donc avuye mu kazi ke bigeze nimugoroba agiye gukora ka kazi ka delivery byagera icyo gihe twaganira nkamubaza amafaranga yakuyemo ese akazi wakoze muri delivery akambwira pourcentage bamuhaye nkumva bimeze neza cya gitekerezo cyongeye kigaruka mu bwonko bwanjye rero ndataha ndataha mu mpera za 2019 aho ngira ngo nibwo COVID yari itangiye muri mu Bushinwa bigeze muri za 2020 COVID nibwo yototeye uburayi twebwe bacu byari bitaraza twirinda ariko bitaraza utangira gukaraba n'ibiki aho hantu rero nibwo navugaye n'abantu bari hariya abo bavandimwe byari byakomeye abavandimwe ari muri Europe byari byakomeye batangiye kujya lockdown mbabaza uburyo barimo kubaho ndabaze murabaho gute nta mudasohoka aho matereke bya bintu waganiraga byitwa delivery byitwa kuba umuntu yagura online kwa wa mu delivering ubu nibyo birimo gukora muri Europe na America kubera ko nari mfite icyo gitekerezo icyo gihe ako kanya rero nahise mvuga nti igihe cy'igitekerezo cyanjye kirageze maranye imyaka igera kuri 5 nagiye ndeba simbashyire mu bikorwa noneho ubu rero iki kintu ngomba kugikora kigeze igihe cyacyo cyo gukorwa ako kanya ntabwo natindiganije nahamagaye abayiti inzi na kampani zishobora kuba zibikora ngira amahirwe navuze haruguru ko mfite umuvandimwe wakoraga nyuma y'amasaha y'akazi cyangwa nyuma y'akazi ke yajya gukora iyo ibintu bya delivery mubaza ibitekerezo ko sumwayiti urumva nawe yakora akazi ariko mubaza ni gute icyo kintu ubundi gikora n'urumaruma noneho kimbwire mu by'ukuri arakisobanurira nkonsi bita muri Chine hari amakampani twakora muri Chine ariko ku bintu bya sekirite Mushinwa arankundira ndamaze ntaho ngaho ko biteye imbere ko byateye imbere none noteje nabo bari bageze mu nzu bikomeye amfasha kumpuza n'itsinda rimwe rya Alibaba ye baba murezi kwa company ikomeye yabashe kumpuza n'umuntu waho mu itsinda ryaho turandikirana turareba nyereka ukuntu byubakwa nyereka ibiki byose ariko ntiyashobora kwideplasa ngo abashe kubyubaka kuko yari a distance ariko icyo yansabye yansabye itsinda ry'abantu bayiti hano dushobora gufatanya noneho aborienta uburyo bashobora kubaka system twaramwishyuye ntabwo ari ubuntu twaramwishyuye nk'umukonsulta uri a distance nicyo cyiza cya technology twaramwishyuye turangije kumwishyura nabo bayiti baraza bashobora kudukora bino bintu turicara twubaka system neza akayakonsulta akatubwira ukuntu bimeze tukamwereka turabyubaka neza turanze twubaka system tumaze kubaka system ya Migro ariko twabikoraga dusa twiruka ntabwo ibyo bintu mvuga twabikoze mu gihe gito gishoboka nibwo twagomba rero gushaka kugira ngo ibyo bintu bikore aho niho twashatse ziriya moto wabonye uburyo tugomba kubaka ari amabox uburyo tugomba kubibrandinga uburyo tugomba kureba ko ibyangombwa byose byuzuye byo kujya dukora ku kazi
uburyo bwo kuba tugomba kuba dufite izo imodoka twafite amahirwe ko izo modoka twa tuzifite uburyo bwo kunono bwo gushaka abakozi mu buryo bwihuta abakozi no kuba traininga urumva system cyane iki ariko bisaba hagati aho ngaho rimwe na rimwe kurokita n'abashobora kubamenyera ku kazi kugira ngo bafashe abakiri bashya gushaka computer gushyiramo ibyo bintu ama internet ibintu byose mbese bigomba ariko tubikora bisaba gushora amafaranga ni ibintu bisaba gushora turabitangira cyo gihe njambira abantu ko iyo utangira na business urabanza wowe ubwawe ukaba umukiriya hagakurikiraho abavandimwe hagakurikiraho inshuti none n'abandi bakaziraho nuko twabitangiye ariko kugira ngo ibyo bintu byose mvuze tubitangire muri icyo gihe iyo migro itangire no gushima impamvu ntago twari kubikora cyambere tudafite ibikorwa remezo nkuko nigeze kubikubwira cyagiye kare bya internet kera muri iki gihugu cyacu no mu mujyi abantu benshi bajya babona abantu bacukura ngaho baracukura baravuga ariko ibintu abantu bataba muri hano muno muhana tuzayifatisha amaboko abiri ibi ni ibiki abantu birwa bacukura bakurura insinga ariko nawe twe tuzi yuko bizadufasha ngo ducuruze tubone n'amafaranga ntawe twe tuzi ko ari icyo kintu ariko abahanga barabibonaga baracukuraga bagacukura bagakura hose wabonye kuri aya mapoto hose buriya ni amafiber ni fibre optique iyo bintu by'ibikorwa remezo bitabaho ntabwo imigro ibihari ibyo bintu by'umutekano usesuye igihugu cyacu kigira ntabwo imigro ibihari ngo ikore amasaha igenda ahantu hose abantu nabo baba bacuruza tube tureba ni ukuvuga ngo iyo hatabaho icyo nakwita ubukangurambaga bwo kuvuga ngo igihugu cyacu gikoresha tekinoloji ibintu byose mukoresha tekinoloji iyo hatabaho ko igihugu cyorohereza aya ma smartphone ureba ushobora kujya mu bihugu byinshi cyane ugasanga itunzwe na biliyona andolari ariko hano bagerageza bakagabanya imisoro bagakuraho imisoro niba uzanye ibintu bya tekinoloji par example nkanjye ubicuruza ndabizi usanga nta misoro iriho usanga nta misoro uriha ya amatelefoni cyangwa ibindi bijyanye na tekinoloji ibyo byose ni igihugu ibintu byagiye byubaka kugira ngo bikangurire abantu gukoresha tekinoloji mukoreshe tekinoloji nigezweho ndabyibuka na covid itaraza perezida wacu yahoraga bivuga buri munsi gukoresha tekinoloji smart africa ngira muribuka ko na mbere ko covid yabaga hano inama ngira muri icyicaro cyayo kiri hano mu rwanda cya smart africa yahoraga bivuga abantu ni mukoreshe ikoranabuhanga abantu amakompiyuta burayinjira mu gihugu nta musoro burya atanga abantu ngira ngo banabimenye ntabwo ajya yishyura tagisi niba yishyura tagisi ashobora kuba ari nka duke twita antire gusa ariko by'amativiya n'iki byose ni furi ni zero tagisi kugira ngo abantu bagire amakompiyuta ibyo bintu byose bijyana n'amafibure butike turangije ibyo bikorwa remezo nibyo byatumye n'iyo murari n'izo mbaraga ziza zo kugira ngo migro itangire ibyo bintu byose mpora mbishima nyakubahwa perezida wa repubulika sinzi ukuntu nabivuga ngiye mbisubiramo kuko ndabimushimira cyane y'icyo kintu ataza kugihagurukira cyane atavuga ngo igihugu cyacu gikoresha tekinoloji ntabwo iyi migro ibihari uretse na migro n'abandi n'andi makampani yose akora ku bintu bya interineti ntabwo aba ahari kuko hari ibihugu byacu turabizi cyane cyane ibihugu bya afurika ushobora kugenda ukamara umunsi ushaka kudedwana ikintu no muri ibi bihugu byacu byo muri ino region ushaka kudedwana ikintu bakubwira ko hashize iminsi ibiri nta netiwaka bafite ariko twebwe tuba tuzi netiwaka yacu ibiguruka iyo wodaringa ikintu ibaguruka iyo tubireba ibiguruka aba 4G 5G zigiye kuza tunongera imbaraga muri ibyo bintu rugwizamvuga rero nagira ngo tugaruke ku kintu nigeze kuvuga uvugaho kuri diaspora hari abantu benshi bakunze gucisha ibintu hano muri migro mukorana mute n'abandi batarabimenya kugira ngo bajye ubaha serivisi ariko bibereye mu mahanga n'imiryango yabo murakoze cyane ndanezerewe cyane muvandimwe Karirima kuba wageze n'ahangaha noneho ukagera kuri tere niko bajya babyita ngo ni ukugera kuri tere abantu benshi cyane turakorana muri diaspora cyane cyane wenda ndavuga diaspora cyane ya Canada wenda nibo benshi ariko n'aba Europe bajemo memo na Amerika na Dubai siritu ariko nabonye na Afrique d'Ouest yabonye ohereza n'ibintu muri Zimbabwe bivuye Zambia umuntu watumije avuye Zambia ejo bundi abo muri Norvège
hari umuntu uri muri Ireland bari biragenda biza ariko nanone nkabishimira ko none wageze iwacu wageze aho dukorera ngira ngo byose baraza kubibona diaspora rero nagira mbabwire iyi nayo ni ikizere kuba wahageze koko nk'umuntu bahari none wangize ukagera abo bantu bakoranaga nabo batana babona ari ikizere gusa ari ikizere gusa kuko baziko ibintu bya tekinoloji kenshi ari ikizere ariko none wahigereye rero ndabigushimira ko watugezeho rero ndagira mbwire rwose abantu ba diaspora twaje nabwe kugira ngo tubafashe natwe mudufashe urabona abantu ba diaspora bagiraga ikibazo gikomeye bavandimwe ntibanyumve nabi twese turi hano mu Rwanda amafaranga ntabikika amafaranga ntabikika kandi muri diaspora hava amafaranga menshi cyane njya mbibona no muri no mu maraporo hava amafaranga menshi ariko wasanga abantu bafite ikibazo cyuko abantu bashaka gufasha ahangaha amafaranga adakoreshwa icyo yagenewe ugasanga umuntu aravuga ko afite ikibazo cyo kugura ibyo kurya kugura imiti kugura ibindi bintu byose cyangwa ikindi kintu akenewe akeneye ariko byamugeraho ugasanga agize izindi bezu atari yavuze none ugasanga rimwe na rimwe bimuteye ikibazo cyo kugura bya bintu atari yagenye kandi nanone bikamutera none indi pfunwe ryo gusubira kuri wa muntu ngo amubwire ati noneho byananiranye mu rugo byanze ubu rero diaspora rwose bahita bajya hano nkuko twabivuze kuri Play Store ya Migro Shop Online cyangwa App Store cyangwa se kuri rubuga rwa www.migro.co.rw yarangiza akajyaho agahira umuryango we hari uburyo yugezeho bwo kwishyura mu buryo butandukanye twavuze haruguru bwa World Limit n'ibindi bwose buryo butandukanye yarangiza agahira umuryango we tukabimugurira tukabigeza nkuko byakabaye kuri family kiriya kintu twese tubadufatanyije ufashije wa muntu w'umuryango kugira ngo atagire ikibazo cy'imibereho cyane cyane ko aricyo umuntu abashaka wende ibindi bijyanye no kuba mubakira inzu ibyo biri pembeni ariko buriya ikintu cy'ambere y'umuntu afite ibintu afungura buryo kenshi atekereza neza yazi ko mu rugo hari ibintu byo kurya abana bihari nashugura ajyamo za buri munsi zigena neza uko avuga ati ndataha abana bari ni nacyo kintu kandi abantu muri diaspora bashaka kugira ngo abantu batekereze indi mishinga ariko deja ibyo kurya babibonye rero icyo kintu rwose diaspora mu mugare Migro turahari system yacu nubatse neza yanoroshye kwinjiramo biroroshye cyane kwinjiramo ku buryo guhaha ni ibintu byoroshye cyane ni mujya wanga nkuko nabivuze cyangwa se mukareba za nimero twavuze haruguru nazo bibagoye mukandika kuri WhatsApp kuri izo nimero barabafasha ubonye ibyo bintu bikugoye by'ama system ushavuti ndashaka kwenshi abenshi bakunda no kubikora arabana dukunda kujya mu bigore cyane cyane ko abantu muri diaspora ndabizi mugira umwanya muke cyane hari gihe bibagora rero mutugane ibyo bintu byose tuzabikora ikindi navuga no gushimira abantu ba diaspora abandi tumaze gukorana ngomba kubashimira by'umwihariko Karima ndagira dushimire by'umwihariko hari aba mama nibyo barahari muri za diaspora n'aba papa ariko hari nk'umuntu witwa Patrick Ndegeya donc president diaspora Canada mu bantu nabo yaradufashije cyane buryo ifo kushima umuntu yadufashije cyane kitse muri diaspora ya Canada nabandi bose bazagenda badufasha ndabyizeye kandi nawe by'umwihariko uburyo ukurikirwa muri Europe uburyo ukurikirwa ku isi yose nzi neza ko abantu bari bwumve neza iyi message twabahaye hari ikindi rero buriya twavuze ngo ni Migro Shop Online tukongera kandi kantu bita ngo delivery services ntabwo ari ngombwa kuba ikintu cyose wakiguze kuri Migro ushobora kuba ufite ikintu ahantu runaka ushaka ko tukihakura tukakijyana ahantu runaka icyo gihe tugusaba amafaranga ya service gusa nuvuga ngo birashoboka ko wohereje ibintu byinshi uri muri diaspora wohereje ibintu byinshi runaka wenda hari umuvandimwe uje avuye muri Europe umuhaye ibintu ariko ukeneye ko biva i Kigali wenda bijya Nyamata ukeneye ko bivanga ha bijya Musanze icyo gihe twebwe kubera ko dufite ari izo moto mwabonye ari izo modoka mwabonye ari n'ibintu binini byose bishoboka dushobora kubivana aho ngaho tukabijyana aho handi tugakora icyo kintu cya service ntago abantu batumva yuko ibintu byose byaguzwe dukora delivery gusa cyangwa service cyangwa livrezo ari ibintu byaguzwe muri Migro gusa hoya ushobora no guhamagara tukagukora livrezo ahubwo tukagusaba amafaranga ya service tubanabikora cyane hano kuko dukorana n'amahoteli dukorana n'amaresitora urabona hari abantu nibyo navuze mvuga by'ikoranabuhanga umuntu ashobora kuba ari ahantu we ntace kuri Migro ariko agahita akora order direct kuri hoteli
runaka kuri restaurant runaka dufite ama restaurant dukorana iyo batanze iyo order tujya iyo none tugatwara bya bintu tukabigeza ku bakiriya babo noneho tukumvikana tugirana contract uburyo amafaranga basinya ugiye yo kubifata natwa ndusinya bakazatwikira ukwezi gushize si restaurant gusa si hotel gusa arabafite amaduka arafite amakenka yuri arabacuruzi benshi batubwira bati noneho twebwe umuntu wacu azajya gura ariko twebwe mu gukora akazi ko kubitwara mu bigeze hariye niyo mpamvu twavuze ngo ni shop online tukongera no kanuka delivery services iyo system ya delivery rahari umuntu uzagaruka ubutaha nzakoreka kuri iyo delivery nshaka nayo kujya tuyizamure nayo ibe ari party ikomeye ku buryo nayo twataka nkoko munataka DHL nko kwibona ariko ntabwo bisobanura mu Kinyarwanda kugira ngo utumve icyongereza byumve iyo system ya delivery delivery ni uburyo bwo gutwara imizigo uyikura ahantu uyijyana ahandi no kuvuga ngo ushobora kugura ikintu cyangwa umuntu akana cyugukopa umuntu w'umuvandimwe cyangwa se reka ntabwo nk'urugero nabibonye turi muri lockdown hano ugasanga umuntu ashobora kuva mu rugo n'umugabo afite urugo ariko afite umuceri afite ibitoki afite ibishyimbo cyane hano cyane ndashimira na leta cyane kubera ko no mu mabwiriza yarahari kuri no service yacu yari komorewe gukora ahantu hose mu gihugu yari komore kugira ngo abantu babone ibibatunga ugasanga nk'umubyeyi ari igihara irunda na gihara yejeje ibitoki yejeje ibishyimbo ariko umwana wari Kigali ntashobora kumugeraho kuko ntabwo ingendo zemewe ariko iyo kompanyi cyangwa Migro irahari kugira ngo yo yemere kugenda icyo gihe twe tukajyayo akaduhamagara tukajya tukafata ibyo bitoki tukafata ibyo bishyimbo tukafata ibyo myumbati tukazanira umwana we urahangaha ikigali cyangwa se umwana akaba arahangaha ashaka kugira ngo hereze mama we amavuta umuceri ubwo ndavuga wendi riri mu murwa nawe tukaba twayifata tukabitwara aho ni kimwe n'umuntu kuvuga ati mfite ka televiziyo turi muri lockdown ariko mfite ebyiri ariko umuvandimwe wanjye yarigunze nta ka televiziyo afite cyangwa nta ka radio tukajya tugafata hari aho ngaho rero nicyo nshaka kuvuga ko aho ngaho tugusaba amafaranga y'urwo rugendo bitewe n'aho twagiye icyo rero nicyo tuvuga ko dukora tunakora nabo n'umuntu ku giti cye no kugira kuri charge rushaka kuba wayisize mu biro ukabahamagara umusekereteri wawe ukamubwira ati nohereje Migro igiye kuza gufata sharijeri yanjye uyibahe twaje dufata iyo sharijeri twagutire ubugira kwatsa imodoka ngugende usubire mu biro twende bakamuyo sharijeri tugatwa ya muyo computer kuko burya gukora n'ikiza na company izwi ni kize ntago bivuze ko utabona umumotari umwe ngugende uyifata ariko bavuti iyi computer yanjye irimo ibintu byose kugira ngo nizere ko ishobora nayibagiriwe mu biro isanga hondi nuko mbiha kompanyi ejo niha ikibazo uzabibaza kompanyi ariko umuntu ku giti cye ntabwo abimubaza aho ngaho nicyo twashyizeho iyo service kugira ngo abantu nabyo icyo kintu tugifashe dufatanye cyangwa tubafashe kugira ngo natwe bari kubadufasha kugira ngo service igende niho narangiza mvuga ngo nakuriye ari kuriye nizo computer burya ibintu byose ni kuriye bashobora kuba abantu ari amabanki abashaka kuba abantu ari ibigo runaka bya leta cyangwa by'abikorera ariko bikeneye ko abantu bazabavana kuriye hano zijya ahandi nabyo nibyo turimo kubaka buriye butani tuganira nzakubwira ko twabishyize ku mugaragaro kugira ngo tubereke ko hari ibigo dukorana dutwara amakuriye dutwara ibiki ibyo nabyo turimo kubyubaka gahoro gahoro kugira ngo tuzabikore binoze kandi bibereye ni byiza cyane kubyumva ni services umuntu wese yakwifuza gukoresha azakoresha uko haba mu hano mu Rwanda cyangwa se muri twebwe dutuye mu mahanga ndashishikariza abanyarwanda mu mahanga rwose kumenya Migro kuko urumva ko bizabidufasha kugirana connection na bene wacu bari hano kubijyanye no gufashanya nk'uko bisanzwe ariko noneho bikaba umuntu akaba afite inzira bicamo yizeye kandi yizewe na Migro abakozi ba Migro muri bangaye ikigo nk'iki ngiki ntabwo ari we gusa nabonye ko hari urubyiruko rwinshi ibintu bijyanye na tekinoloji nibo babizi ndabona hano ari benshi muri bangaye mukorera Migro muri Migro dushyizemo haba abo mwabonye nyine baba rider batwara haraba kuri customer care
hara ba parking abiri abiri cyangwa bashira abiri abintu muri ambaraje hara bayipakira iyi ni ibintu hari byinshi baranabiherekeza kugira ngo babipakurure kugeza ubu ngubu no batumaze kugera ku bakozi 25 habaho abahoraho n'abadahoraho burya bitewe n'akazi ibintu nk'ibi ngibi by'ubucuruzi umunsi ubucuruzi bushaka kuba bumeze neza ibintu hari byinshi nk'ibyo ku isoko cyangwa iki ariko ubundi muri rusange n'abantu bagera kuri 25 bahoraho baba bahari baba bakora ayo masaha yose yabigenewe baba baraho ngaho bita arabita baburumva nabivuze babonye ngira ngo mwakurikiranye procedure ya biriya bintu aho bivana n'ukuntu bigenda buri muntu wese abagenda afite akazi ke kandi ntiyaba umwe kuko yabaye umwe yashobora kurwara akaba yagira ibibazo undi akaba yamusimbura niyo mpamvu abantu bose bari muri ako kazi ariko tugiye kubigana uvuga ijambo ryiza karekana ngende subiremo uravuga uti nubwo waravuze ibintu by'abakozi ariko buriya nabari yavugaho muri ayo masoko nabo bwo urumva dufite abantu dukora mu masoko za Kimironko mu masoko mu mujyi mu maduka muri za supermarché abo bantu bose tuba dufite abantu buriya tuvugana nabo baduha ibintu umunsi ku munsi buri munsi na maduka atandukanye kandi acuruza ibintu bitandukanye abo nabo ubwo tuba dukorana nabo abafatanyabikorwa bacu rwose ikindi nashaka kubwira abantu waruvuze cyiza cyo cy'uburyo abantu ibintu ushaka kugura ibintu bari kubikagira inzira bicamo kera sinzi mwajya mubona abantu muri diaspora ndabashimira cyane mukunda gufasha abantu cyane ariko cyane ibyo ni ibintu mukwiye gushimirwa si n'amafamiye gusa banafasha n'abantu batanazi kuko abantu benshi baducaho ukumva umuntu yavuze ngo ndashaka gushimira Imana kubera ibintu yankoreye ariko ndashaka gufasha urusengero cyangwa ndashaka gufasha abana b'imfubyi cyangwa ndashaka gufasha umuntu urera abana cyangwa ndashaka gufasha umuntu umeze gutya ibyo bintu migro natwe nk'abantu bakuru tuba tuzi sosiyete yacu tubamo dushobora kumuproposa cyangwa dushobora kumwereka ahantu hatandukanye kumubwira hari abantu bameze gutya hari abarwayi kwa muganga hari abantu bameze gutya akaba yafata agafasha ba bantu akabagura ibyo kurya ukaba mugira inama namugira inama bitewe n'ukuntu bimeze no na situation iriho kuko n'abakeneye ubufasha cyane nkaba namugira inama nkamubwira mva rero aba bantu bakwiye gufashwa naba ukwiye gufasha n'uyu nawe akabyumva ariko agafasha n'abantu atazi kandi natwe abo ntabwo tuba tubazi ni ukuvuga ngo twe dushaka kureba tukavugana n'akagari ni urugero tukavugana n'umurenge ni urugero akatubwira ati muri aka kagari kacu dufite reka ntange nk'urugero mu gihe covid yari imeze nabi n'abantu bari lockdown hari abantu ndabashimira nabo abamama shimira cyane bafashije isengero ahantu kure za Kicukiro inyuma mu cyaro rwose ahantu gana za Bugesera za Rwamagana ahantu kure bafashe isengero kubera ko barafite abakristu ariko bagize ikibazo cya covid batagiye ikintu bakora babagura ibintu byinshi cyane bishobora kubatunga igikoma bagurira abana bagurira abana amata bagurira abana igikoma ariko ibyo byose tukabifashwamo n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze dushobora kubabaza bakatubwira tugasaba inzego z'ibanze bakatubwira abantu bitewe n'ikibazo gihari tukaba abantu batwababwira hanyuma bakagura kuri Migro cyangwa bakatubwira na liste cyangwa bakanatubaza ese mukeneye biki icyo nashaka kuvuga rero kuri icyo kintu haruguru byafashije ko abantu boherezaga amafaranga urabona abantu ari ibintu ashobora gukora fundraising akaba turi abantu batanu batandatu barindwi dushaka kugurira abantu tukabafasha mu gihugu cyacu imiryango ikennye cyangwa ifite ibibazo runaka tukaba twabagura n'amasuka yo guhinga cyangwa n'ibindi si ngombwa ibiryo gusa tukabagura n'imbuto cyane cyane ubu turi mu gihe cy'ihinga ugasanga bayohereje Eric ibintu agomba kugura bamwije miliyoni ibyo akagura ibya miliyoni imwe ugasanga abantu bari hariya batanze amafaranga batabantu ntago bari ntagara abantu beza sinyangamugayo ese ibintu amafaranga twohereje kuko aguze biriya bintu ubu rero migura ikintu yakimuye kuri ibyo bintu rwose nanababwire abantu ba diaspora mufasha kandi muri imfura turabashima iyo ugiye kuri Migro ibintu ugura bibona
ukaje nabikurikirana ndetse twanabigezayo niba no kubifirima n'ibiki byose tukabikora tukagohereza preve ariko ikiza kiri aho ngaho ukubigura ububirebe noneho na ya deliver note twaberetse ka gapapuro kariho ibintu uwo tubishyiriye ka gapapuro kaba kariho akagenda avivura ko cyakintu cyamugezeho none akabona kudusinyira ko ibyo twatwaye ka kantu rero ka gapapuro cyo dukora turagasikana hanyuma tukakohereza kuri email cyangwa tukakohereza kuri WhatsApp cyangwa ahandi ukabona ko nuwo twoherereje yasinye ko bya bintu waguze koko byamugezeho icyo kintu rero cyongera icyizere kinongera n'imbaraga ku bantu bashaka gufasha icyo kintu rero migoro rwose irahari kugira ngo ikibafashemo natwe mudufasha ko byese abari minyungu ariko cyane cyane dufashanye kugira ngo muri societe nyarwanda twese dufashanye mu mbaraga mushyira hariya muri diaspora mu kazi mufite n'umushaka no gufasha abantu angaha nabyo ibyo mushaka kubafasha bagereho nk'uko mwabiteganyije abenzira nziza kubikora ajya ngo musoze ngushimira ko batwakiriye ukatubwira amateka ya migro service mutanga nabo muziha ukatutambagiza uru rugo rwawe rwose mbivanye ku mutima najya nkubwire ngo wakoze kandi mukomeze mutere imbere Imana y'u Rwanda ikomeze barinde bakoze cyane murakoze cyane kwa mwaje karirima turabashimiye namwe Imana y'u Rwanda igumye kubarinda murakoze cyane murakoze karibu kuri Migro asante sana